Oh yes, reka dukomereze naho twagarukiye ubushize, ari nako twari turimo turasiga Jiao Jiao arimo aratereta Rini ngo be bajyana mu modoka, ariko umusore yahise abibonera kure cyane, ahita atangira no kuba yaboroka imodoka yiwe, ntago ashaka ko bamumenyera. Tayari dore nuko nguko yahise imodoka yiwe ahita yiboroka. Umukobwa nawe akibaza ati: "Si ibi bintu bibaye ni ibikira?" Ubwo agatangira ati: "Se kubera iki waba ufunze imodoka?" Undi agatangira atari kumenye ko hari ibyo mwarimu mutari mwarangiza, kandi njyewe nta gahunda nari mfitanye nawe, ibyo ngibyo byo urabizi, kandi ugomba kuba wabimenya. Nakifuje ko cyangwa se nakakwifurije ko wakamenya aho ubarizwa, rero ibintu byawe ukaba wabikora ku gihe, apana kuba wakivanga mu bintu bitari ibyawe. Kandi ibyo bintu sinzabisubiremo n'ikindi gihe, ibyanjye nawe cyangwa se ukuntu witwara bibe birangiriye ahangaha. Dore umukobwa baramusomeye, ariko agatangira ati: "None se Mr Rini we?" Rini yahise yerekeza cyangwa yatsa imodoka yiwe, ahita yigendera. Undi yasigaye arimo arareba nka mbega urubwa. Ubwo nyine ni nkaho bamusebeje imbere y'abano bakobwa bose bakorana mu kazi. Yatangiye kuba bamubwira ati: "Niko sini we, ndabibona rwose, ndabibona utumye umuhungu arakara, ndakarira kubera wowe, kandi uru rugendo rwose ninjye wari waruteguye, none wanze ko banantwara. Ibi byose urabyibuka ko ari njye wabiteguye?" Abandi bagatangira ati: "Ni nk'ibyo byose se, si nk'ibyo byose?" Uwundi uno mukobwa ni nyirabayazana, niwe urimo urateza ibibazo, urareba ukuntu arimo arigira. Ubwo undi nawe agatangira ati: "Se njyewe hari ikintu wigeze wumva ndimo ndavuga ko byose ari we ubyikoreye? Hari ikintu wigeze wumva ndimo ndamubwira?" Rero ubwo ngubwo nyine mujye mwiga no kwakira ibintu bibabayeho. Ni nk'uko yakakubwiye ati afite akazi kenshi agiyemo. Undi agatangira ati: "Gute utinyuka kuba wamuvugira se? Uri hano nk'umuvugizi we ku buryo wigira intiti? Uri hano nk'umuvugizi we? Rero reba, utumye mbura ibintu cyangwa se utumye imburizwamo ibyo nari napanze. Ngaho noneho nawe ntabwo ndibuze kuba najyana nawe ahantu tugiye kuba twasohokera cyangwa se mu gahoteli tugiye kuba twajyamo. Hita unava hano." Abandi nabo bakavuga ati: "Genda, genda, va hano we, ntabwo tujyana." Ubwo nyine batangiye kuba bamunena. Undi agatangira ati: "Nta ribi, nanjye ndaza kuba natuma batabahereza ikaze cyangwa batabakira aho mwari mwifuje kuba mwajya, ndatuma bataza kuba babakira." Umukobwa ibyo arimo aravuga ntumbaze ngo ni ibiki, ariko abandi baravuze ati: "Ntabwo tuguhereza ikaribu muri hoteli tugiye kuba twajyamo." Undi nawe akavuga ati: "Ntabwo ndi buze kuba natuma ibabakira." Ubwo niko yahise afata telefone, undi nawe akamureba itayari, abandi nabo bakareba utyo, bagatangira ati: "Se none ibyo ni ibiki?" Undi yahise ajya kuri telefone ati: "Hello, ndagira ngo muhite mufunga nonaha, mufunge hoteli nonaha, muyifunge." Undi nawe akabiseka ati: "Iki? Uyu se ari mu biki?" Agatangira ati: "Niko yewe, yes, ni we, ese uri mu biki? Urimo urakeka ko zina arizo drama urimo urakina mwahangaha? Ibyo ngibyo nta kintu na kimwe bivuze, yewe habe na gatoya, nta kintu na kimwe ibivuze. Urakeka se ko ibyo bintu hari ikintu na kimwe byantwara? Reka reka, hoteli ntabwo yafunga muri kano kanya, tugiye kuba twajyamo, kandi wowe ntabwo ndibuze kuba natuma tujyana. Ibindi byose ubyimenyere, ibindi ubyimenyere ku ruhande rwawe." Undi nawe agatangira ati: "Nta birenze, nta ribi, nta kintu bitwaye." Dore agatangira no kuba yamuseka, ariko undi nawe akiri aho ngaho, telefone ni uko nguko yahise isona vuba vuba, yihutira kuba yareba umuntu waba umuhamagaye cyangwa se umuntu umuhamagaye. Tayari yihutiye kuba yareba vuba vuba n'amatsiko menshi ngo amenye umuntu umuhamagaye. Tayari yahise afata telefoni yiwe gake gake, ni uko nguko yahise ayifata vuba vuba ngo abanze yumve amakuru ibagiye kuba bamuhereza. Batangiye kuba bamubwira ati: "Niko Jiao Jiao we, amakuru atariho ivumbi, ndagira ngo ube wabwira inshuti zawe ko hano uyu munsi bitagikunze kuba mwahaza. Ndagira ngo ubwire inshuti zawe ko bitagikunze, kandi mutwihanganire. Ni ukuri natwe ntabwo twari tuzi ko bino bintu biri buze kuba byaba." Ituri bahise bamuhakanira rero, bahise bamubwira ati: "Agahoteli kacu uyu munsi karafunze, tugiye kuba twafunga." Nta n'ibintu byinshi, bahise bamubwira ati: "Shaka ahandi hantu uhereza cyangwa se ukwamira." Dore nuko nguko yarebye byaramucanze, biramurenga. Reka mbe nakubwira ati: reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora kuba yavuga ati: "None se wanga siyawo, ibi ni ibiki? Yaba bikoze gute? Aho ntiyaba yarambeshye umuryango we ukaba ukomeye ntabizi?" Ubwo agatangira atari ibi ngibi byose ndimo ndabishinza mu rugo, cyangwa se mama niwe muntu ndimo ndabishinza, ariko ngewe Jiao Jiao ntabwo njya ntsindwa, sinjya mva no ku bintu. Umukobwa niko nyine yatangiye kuba yakimahoroniza. Akihereza amahoro avuga ati: "Njye ntabwo njya ntsindwa. Reka, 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 ntawe wacu utsindwa utya." Ubwo niko yahise atangira kuba yavuga ati: "None manager arambwiye ngo ibintu byose, ngo uyu munsi ntabwo bimeze neza. Rero arambwiye ngo dushake ukuntu twidaburiya, nta bashyitsi bakeneye muri hoteli, ariko nyine nanjye ngomba kuba nashaka uburyo nza kuba nabikoramo. Ntimugire wasi, ntimugire ikibazo, ngomba kuba nashaka ukuntu bino bintu ndibuze kuba nabikemura nkabikoramo." Ubwo nyine niko yatangiye kuba yakisobanura kuri bano bakorana ku kazi. Rero kugira ngo batarimunyuzamo, abandi batangiye kuba bavuga ati: "None ubwo ngubwo turabigenza gutera? Turabigenza gute ko nta n'amafaranga twari dufite? None ubwo ngubwo turarara he?" Undi agatangira ati: "Mwipanike, ibintu mubitware gake gake, muri kumwe nanjye, njye ndaza kuba natuma ibintu byose bigenda neza." Abandi bagatangira ati: "Ni ukuri turwaneho urebe ukuntu uri buze kuba watugenza, kuko nta mafaranga, yewe nta kintu na kimwe dufite, ibintu byose byaba biturangiriyeho, shaka ukuntu tugenza." Ubwo niko biringiye Jiao Jiao, ariko Jiao Jiao yatangiye kuba yareba uwanga, akamubwira ati: "Niko wowe, ibiti byawe?" Ahita amubwira ati: "Ntabwo we turi buze kuba twajyana ahantu tugiye kuba twajya." Ibyo nkeke kuri murabyumva. N'undi nawe agatangira ati: "Yewe nta kibazo, nanjye rega mfite ibindi bintu napanze, nta kibazo rwose, nanjye mfite ibindi bintu napanze." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Rata muze twigendere, ndaza kuba nabishyurira, ntimugire wasi, ntimugire ikibazo, ndaza kuba nabishyurira." Umukobwa nawe yarabirebye, atangira kuba yamumeneka cyangwa se akamuseka, akamubwira ati: "None ubwo ngubwo se ibintu byose ko numva wigize nk'umushyitsi wa hano, ugashaka kuba wabitererana bariya abantu urimo urazana, urakeka ko bari bubashe kuba bakishyurira? Ese ufite amafaranga yo kubishyurira ra? Cyangwa nawe uri aho ngaho urimeze nk'urimo urotsa inyanya? Ufite amafaranga yo kuza kuba wabishyurira?" Umukobwa nyine arimo aramupinga, agatangira kuba yamubwira ati: "Yewe nubwo nyine urimo uriyemera ngo uturuka mu muryango wa ye, ariko birakomeye kugumya wigira uwo utari we. Ibyo bintu biraza kuba byakugora, kuko rino joro ryonyine ushobora kuba watakaza amafaranga arenga 200,000." Abandi nabo bagatangira ati: "We yarata, 200 ntabwo yonyine yaduhaza. Rata Jiao Jiao we, ayo ni makeya, turaza kuba twakoresha nka 300 cyangwa 400. Kuri njyewe gusa 200 uzi ko ntanayarya njyenyine? Reka uturuka mu muryango w'abakire, 200 ni makeya cyane." Nyumviranye n'ibindi biri aha ngaha byamufashe nk'umuntu wo mu bakire. Bose batangiye kuba bavuga ati: "Ni ukuri turajyana rata, njye ndaza tujyane. Jiao Jiao we, ntabwo ndi bugutererane, ntabwo ndi bugutenguhe, ndaza tujyane aho uri bujye hose, ngiye turajyana." Ubwo niko bose batangiye kuba bamubwira ati: "Aho uri bujye hose turajyana." Ariko undi yatangiye kuba yatera imibare, akavuga ati: "Bino bintu byose ra, iko mbona iwanga si yawo, mbona atangiye kuba yanyigiraho wa danger." Ariko akavuga ati: "Ngomba kuba nahamagara Ziyanga Hongo akaba yakishyura amafaranga turi buze kuba twakoresha." Niko yatangiye kuba yavuga ati: "Ga nta kibazo, tugende murya ibyo mushaka, nta kibazo, tugende murya ibyo mushaka." Nyine ni ukwiyemera kugira ngo abereke ko aturuka mu muryango w'abakire. Undi nawe agatangira ati: "Nizere ko muri buryoherwe n'ifunguro, ndabyizeye neza muze kuba mwaryoherwa n'ifunguro, sibyo?" Itayari dore nuko nguko nyine yabarebye, akabareba, warababwiye ati: "Muryoherwe n'ifunguro, nge ndigendeye." Itayari dore nuko nguko yahise agenda gake gake, akababwira ati: "Ngaha mureke njye nigendere." Yahise ajyana na mushuti we nyine yivumburiye ku kazi aho bakorera, yabonye inshuti. Ariko Jiao Jiao nuko nguko arimo arareba, nta byishimo habe na gatoya. Ubwo nuko nguko aho ngaho hari abarimo baraganira. Uwo ninde? Ni wa musore cyangwa se wa musaza umwe ujya umwitaho, ndetse n'umukobwa agatangira kuba yavuga ati: "Nizere ko ibintu byose bimeze neza, ibintu byose nizere ko bimeze neza." N'undi agatangira ati: "Oya, ariko ndimo ndizera ko ari amakosa yanjye, ibintu byose birimo biraba ni amakosa yanjye." Umukobwa nyine yatangiye kuba yakishinza amakosa, akavuga ati: "Ariko hagati aho ngaho hari ikintu nshaka kuba nakubwira. Nk'aha ngaha harimo umugambanyi aho ngaho urimo urakoropa cyangwa se urimo urakora amasuku ku meza." Yahise atangira kuba yata ibintu. Bakivuga ngo hano harimo umugambanyi, yabuze amahoro. Umukobwa yarabibonye, abona ukuntu uyu nguyu arimo arigira, ako kantu agakubita mu mutwe, arakareba, arakitegereza neza, arakareba, arakareba. Dore nuko nguko yarebye nyine akivuga ngo hano harimo umugambanyi, yabonye umugore yabuze amahoro wari urimo urakora amasuku aho ngaho. Tayari dore nuko nguko yatangiye kuba yakoropa ibidahari, akavuga ati: "Yemwe, munyihanganire." Bahise batangira kumubwira: "Turizu, urimo urakora ibiki?" Nawe agatangira ati: "Munyihanganire, ni ukuri munyihanganire bata, munyihanganire miss." Ndetse na bata, ariko yatangiye kuba yavuga ati: "None." Ko mbona akazi kakunaniye, cyangwa se ibyo wari urimo urakora bikunaniye, bimeze neza? Ubwo ni uko nguko nawe uwanga yatangiye kuba yamubwira ati: "Nta kibazo, ibintu byose bimeze neza, ariko ujye wigengesera ubutaha." Undi nawe yise avuga ati: "Nta kibazo, uko mubivuze niko bimeze, kandi murakoze miss, murakoze cyane." Ubwo ni uko nguko nyine yahise atangira kuba yashimira, ariko tubonye ko nyine arimo arikangakanga. Bakivuga ngo mwahangaha harimo umugambanyi, yabuze amahoro, amahoro arabura tayari. Dore ni uko nguko yatangiye kuba ibintu byose ubona ko bitari ku murongo. Undi yatangiye kuba yamubwira ati: "We, iburetseho gatoya, iburetseho gatoya." Ubwo niko yari agiye kuba yagenda, ahita amubwira ati: "Iburetseho gatoya." Uwari ugiye kugenda nyine baramubujije, ahita atangira kuba yabaza ati: "Se hari ikintu kitarimo kiragenda neza, cyangwa se hari ibintu bitarimo biragenda neza?" Undi atangira kuba yamubwira ati: "Yewe mushiki wanjye Zu, mushiki wanjye Zu." Tayari undi yatangiye kuba yabura amahoro, akamubwira ati: "Niko wahereye kera, cyangwa se umaze igihe kinini ukora hano mu muryango wacu, ibyo ni ibintu uzi, cyangwa se nawe ni ibintu uzi, siko bimeze se?" Ubwo nyine niko yatangiye kuba yamubaza, agatangira ati: "Reka mbanze nkubwire, nizere ko uko ibintu basize ubikora neza ari nako bazasanga ukibikora neza, siko bimeze se? Rero bitari ibyo ngibyo, ugomba kuba wakomeza ugakora ibintu, sinzabe namenya ikindi kintu kitari cyiza kuri wowe, cyangwa se sinzabe namenya ikintu kitari cyiza kuri wowe." Undi nawe agatangira ati: "Yego, nzabikora nk'uko mubivuze, ibintu byose nzabikora nk'uko mubivuze." Umugabo nyine nawe yabibonye, yatangiye kuba yavuga ati: "Reka rero ntuzatume hari ikibazo menya, cyangwa ibintu bitagenda neza nzamenya, kuko nindamuka amenye ko hari ikindi kintu kitarimo kiragenda neza, ibyo nawe uzabyirengere." Undi agatangira ati: "Yego, yego, ndimo ndakumva." Yatangiye kuba yamubwira ati: "Rero igihe nikigera, ndagira ngo mbe nakubwira ati igihe nikigera ntabwo nzabasha kuba nakurengera cyangwa se nakubikira, ibyo ngibyo byumve." Undi nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Yego, yego, turimo turabyumvikana tayari." Dore nuko nguko yahise avuga ati: "Nagenda?" Undi ati: "Genda, nta kibazo, genda." Ariko tubonye nyine arimo arikanga. Ntawe uyoberwa umwibye, ahubwo icyo ayoberwa ni aho amushyize cyangwa se n'aho atsimbye, ariko ntiwayoberwa umuntu urimo urakwiba tayari. Dore noneho igitangaje, wa mukobwa Zu ni uko nguko yaje n'ubwoba bwinshi, yatangiye kuba yahamagara ati: "Jiyawo, Jiyawo we, none se reka mbanze nkubwire ngo bagiye kuba baza, ngo bagiye kuba bagaruka, cyangwa se bagiye kuba bava mu mahanga." Undi niko nyine yatangiye kuba yabivuga, arimo aragenda nyine amwicira cyangwa se amena amabanga, arimo aramubwira ati: "Rero urumva ko ibintu byose bikenewe ubu ngubu ari amafaranga, ugomba kuba wakenera amafaranga ari buze kuba yagufasha." Uko niko yatangiye kuba yamubaza, akamubwira ati: "Kandi uraza kuba wakenera amafaranga menshi, kuko ibintu bigezweho birahambaye cyangwa birakomeye cyane." Ubwo agatangira kuba yakifata, akavuga ati: "None se ibintu biragenda gute, biragenda gute?" Ubwo nuko nguko umukobwa yarebye nyine mu gatiruwari, abona amafaranga, abonamo nyine ibintu biri aho ngaho, niba ari amafaranga ntumbaze. Dore nuko nguko yaje ahita ayafata, atangira kuba yavuga ati: "Aya ni amafaranga papa wawe yampaye, arimo aranyishyura, ni 20,000 yanyishyuye cyangwa se yampaye, urimo urayabona se, cyangwa urimo urabibona neza?" Undi yahise amubwira ati: "Zana ahangaha, izana ahangaha, zana ahangaha." Ubwo niko yahise amubwira ati: "Ayangaha ni ayanjye." Ubwo niko nyine yahise amwaka ayo mafaranga, amubwira ati: "Ni ayanjye." Undi agatangira ati: "We, reka, reka, ntuze kuba wakoresha uwo muryango, ntuze kuba wakoresha umuryango w'imbere, kuko master ari hano, cyangwa se nyine umuyobozi ari hano, ndetse na Jiao we, ndetse wowe Jiao Jiao we, ntuze kuba wabyumva, ntubikoreshe, ntukoreshe uriya muryango. Master ari hano kandi yaba agiye kuba yabibona, ibintu ntabwo byaba bikimeze neza. Rero ubwo urumva ko aramutse akubonye ahangaha, ibintu ntabwo byaba bimeze neza, ntabwo byagenda neza." Undi agatangira kuba yakiruhutsa, avuga ati: "Ibyo ni ibiki?" Undi agatangira kuba yamubwira ati: "Nizere kuri murabyumva, kandi Bata yatangiye kuba yankeka, Bata yatangiye kuba yankeka." Undi agatangira ati: "Gabanya, ibyo ndimo ndabyumva, kandi ntugumye kuba wagira ubwoba, ibintu bimeze neza, ntugire ubwoba, ibintu byose bimeze neza cyane." Undi ni uko nguko yasigaye aho, ariko nyine yatangiye kuba yakenga, akagira ubwoba, akagira ubwoba cyane tayari. Dore ni uko nguko yaje nyine arahagarara aho. Noneho hari undi gake gake wamufura n'indi uhagaze aho ngaho. Ariko mbere y'uko dukomeza, reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment tubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora." Kuri like. Dore undi ni uko nguko yafunguraga gake gake, arimo arafungurira n'indi urimo uraza gake gake. Hari urimo uraza tayari, dore hari umugabo urimo uraza pole pole. Dore urimo urafungura nawe ukabona ko yishimye cyane, nkaho hari abantu bakomeye barimo baraza. Yaje afungura vuba vuba, akomanga akomanga, ati: "Yemwe, yemwe, yemwe, mufungure, mufungure." Tayari muri iyo modoka hari abarimo baraza, bagatangira ati: "Ni karibu, ni karibu." Barimo barabafungurira nyine babishimiye. Hari umugabo ndetse n'umukecuru, cyangwa se umugabo n'umugore barimo baragera aho ngaho. Dore nuko nguko wanga nawe yaje tayari gufungura, yararebye cyane. Dore aho hari umugore warebye, atangira kuba yavuga ati: "Sini we, sini we, sini ye, sini." Undi yatangiye kuba yahamagara ati: "Mama." Tayari umwana na nyina barabonanye. Ubwo mama we yaje yirukanka cyane ahobera umwana, w'umwana nawe ahita ahobera nyina. Tayari, tayari ubwo niko yamuyambiriye, n'undi nawe aramuyambira, aratangira ati: "Mama." Ubwo nyine uyu nguyu niwe mama we. Yahise atangira kuba yavuga ati: "Imyaka 20 yose, imyaka irenga 20 ntakubona, mwana wanjye." Ubwo niko na papa yaje atangira kuba yavuga ati: "Nyuma na nyuma ndakubonye." Ubwo nyine uwo ni umugabo yaje arimo aravuga ati: "Nyuma na nyuma ndakubonye." Umukobwa we urimo aravugana na mama we, agatangira ati: "Mama, nagarutse, nagarutse, nagarutse." Tayari umugabo nawe ni uko nguko yaje arareba, aritegereza, aritegereza. Tayari uyu nguyu niba ari papa we, yahise atangira kuba yavuga ati: "Koko ugarutse mu rugo, cyangwa se ugarutse mu rugo?" Undi nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Papa." Undi agatangira ati: "Nishimiye kuba wagarutse, ndabyishimiye cyane kuba wagarutse mu rugo." Tayari dore ni uko nguko umukobwa yasetse, arishima cyane, aramwenyura, ahita yambira papa we nyine ndetse na mama we, arabakunja, ahita abayambira gake gake. Tayari yabashyize mu kwaha, arabayambira. Ubwo niko baje aho ngaho, ababyeyi ndetse n'umwana nyine batangiye kuba bamubwira ati: "Niko numvishije ngo ariko ngo watangiye stage muri kampani?" Undi nawe ati: "Cyane, natangiye stage muri kampani, natangiye no kuba nakora amaprojet ya danger, natangiye kuba nagira utuntu nikorera twa danger, twa hatari, twa hatari. Muri stage ntabwo ndimo ndakorera ubusa, natangiye kuba nakora utuntu twa danger." Abandi nabo bagaseka, ni ababyeyi be. Bakavuga ati: "Mbega byiza, ni byiza cyane. None se iko ndimo ndumva ibintu watangiye ari byiza ra? Ibyo bintu rwose, iyo nzira watangiye ni nziza, kandi ngewe na papa wawe tugomba kuba twagushyigikira, mwana wacu, tugomba kuba twagushyigikira." Ubwo niko nyine ababyeyi bavuze, n'undi nawe agatangira ati: "Murakoze cyane, mama ndetse na papa." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "None se uzi ibindi bintu numvishije ngo bijyanye na zanga? Ibyo bintu koko, ibyo bintu by'ibibazo wahuye nabyo ni ibiki?" Ubwo nyine yatangiye kuba yamubaza kuri wa mugabo we, ariko undi agatangira ati: "Oya, ntabwo ari ngombwa, ibyo ni iby'ahashize, ntabwo ari ngombwa kuba nabikubwiraho cyangwa se kuba wabimenya, si ngombwa ubu ngubu." Papa we nawe agatangira ati: "Niko ubundi se wagiye kuba washyingiranwa n'uriya wahumye? Ariko ibyo ngibyo reka tubyihorere, njye nka papa wawe nzabyikemurira, njye nka papa wawe nzabyikemurira byose ibyo ngibyo. Iriya mpumyi y'umugabo ngomba kuba nakwereka ukuntu tuzabikora." Ariko undi agatangira ati: "Oya papa, ntabwo ari byo, iko umuryango wacu witeza kiriya kigoryi." Ubwo nyine yanze zanga, yatangiye kuba yavuga ati: "Si ngombwa kuba wajya mu by'ahashize, iby'ahashize bireke, iby'ahashize bireke, dutangire ahubwo ibishyashya, kuko byaba bigaragaza nkaho ndimo ndagarura ibibazo, kandi ntabwo mbishaka." Undi nawe agatangira ati: "Nta kibazo, reka tubireke, ahubwo twiganirire ku bindi." Ubwo mama we nawe agatangira kuba yavuga ati: "Niko icyo kigoryi, ariko ngiye sinshaka kuba nakibona, ntabwo nshaka kuba nakibona, ariko natwe tubabarire ayo makosa twayatewe, cyangwa se natwe twarayateye nk'ababyeyi. Ibyo byose ntabwo twebwe twari kwishimira kubana n'umugabo utari mwiza, cyangwa se no kubana n'umugabo mubi, ntabwo twari kubyishimira nk'ababyeyi, wapi, ibyo bintu ntabwo twari kubyishimira." Ubwo ariko yahise atangira kuba yavuga ati: "Reka ibyo ngibi, reka birangirire ahangaha, ibyo byose reka birangirire ahangaha." N'umugabo nawe agatangira ati: "Kabisa, kabisa, ibyo byose birangirira ahangaha, ugomba kuba wahitamo umugabo mwiza muzabana mu buzima bwawe bw'ahazaza, ibintu bikaba byaba byiza cyane." Ubwo umugabo niko yatangiye nyine kuba yamubwira ati: "Ugomba kuba wahitamo umugabo muzabana." Umukobwa niko batangiye kuba babimubwira, ariko agatangira ati: "Papa, papa, ntabwo nshaka kuba nakongera gushyingirwa n'indi nshuro, ihe hoya." N'undi nawe agatangira, ubwo ni mama we, ati: "Mwana wa, ibyo ni ibiki urimo uravuga? Papa wawe ndetse nanjye." Ntabwo dushaka kuba twabana nyine ntabwo bishoboka ko twazabana ubuziraherezo. Ibyo ngibyo byo ni ibintu ugomba kuba wabika mu mutwe wawe. Icyo uzi neza kandi nawe ubizi ni uko ukeneye undi muntu, umugabo mwiza mugomba kuba mwabana, kuko twebwe ntabwo tuzabana ubuziraherezo. Rero ukeneye umugabo ugomba kuba yakwita, apana kujya wirirwa wicaye aha ngaha. Ahubwo harya ntitwateguye guteretana kwabo, cyangwa se nyine kuba bahura bakagenda bagateretana bagasohokana? Ubwo niko umugore nyine babiteguye kare. Umukobwa yarabyumvishe, nawe atangira kuba yavuga ati: "Oya, ntabwo ndi bujyeyo, ntabwo ndi bujyeyo." Nyine umukobwa yarahakanye kare akibyumva ko bamuteguriye kujya guhura n'umusore. Ariko umukecuru nuko nguko yarebye, atangira kuba yavuga ati: "Mana yanjye, ndapfuye, ndapfuye." Umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "Mama, ubaye iki? Ubaye iki?" Tayari mama we yaramanutse. Ubwo umugabo nawe atangira kuba yavuga ati: "Mbibagenze gute, chérie? Yewe chérie, chérie, ibigenze gute?" Yatangiye kuba yamubwira ati: "Si yawe, urimo urabibona ibintu mama wawe abaye? Ntabwo aba akeneye kuba yabaho ibintu nyine, cyangwa se kubaho yabaho ababaye. None utumye abaho nyine aba arababaye. Iyo ababaye nyine ni uko nguko bigenda." Ubwo umukobwa nicyo kintu batangiye kuba bamubwira. Ubwo agatangira ati: "Mama, wigira impungenge, ntaribi, ndajyayo, ndajyayo nk'uko mubivuze, ndajyayo." Umukobwa nyine yahise abyemera, yabonye nta kugumya guhakana. Umukecuru nyine ngo ajya arwara nyine, ntabwo aba akeneye kuba yajya muri mood itari nziza. Dore ukuntu yahise arebana n'umusaza. Ibi bintu niba ari byo bapanze, niba atari byo bapanze, simbizi. Ngo bamuteguriye umusore bagomba kuba bajya kuba bahatwika. Ibyo ngibyo reka wenda tubikomeze ku munsi w'ejo, tuzarebe ukuntu bizagenda. Rero reka mbe nakubwira ati mbere yuko tugasoza, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire uko ino video wayibonye, cyangwa se urimo urayibona niba yagushimisha. Ntibagirwe kuba wakora kuri like. Akandi gace ni ku munsi w'ejo, tuzinduke tukarebe. Bye bye, ndabakunda cyane, ciao ciao.